Mbere na mbere felicitation. Merci. Watuga amazina yawe yose. Banyitira Dukunda Pascal amazina yanjye yose banyitira Dukunda Pascal. Eh, wageze muri sport ryari? Ku itariki ya mbere z'ukwa gatandatu. Uno mwaka. Ninde wakuzanye? Kocha Paxiao yaje muri centre dukoreramo hariya Kacyiru muri Texirwa. Areba imyitozo uko imeze arangije aravuga ati uyu mwana afite itara kamuzana hano muri reyo ndebe ko yakora ndaza nkora teste ndanazitsinda bigenda neza. Tubwire imyitwere hano no kuri match yawe y'uno munsi yayone abafana bose bati Messi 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 ni match ubonye gute imyitwere yawe bitangaje abantu benshi. Nakoze match yari nziza njye mbere na mbere ndashimira umutoza wanjye kuko turi muri vestiaire atubwiye ati nimugira ubwoba umupira usanzwe ukina ari wukina niwite ngo abantu nibakuru ngo na ngo bafite imbaraga umupira usanzwe ukina ni wukina. Njye nagendeye ku by'umutoza yambwiye kandi ndamushimira kabisa umutoza. Mu myitozo ugaragaza itandukaniro ni motivation iri kuva hehe? Motivation iri kuva mu bafana mu ikipe uburyo tumeze harimo umwuka mwiza mu ikipe urebye niwo motivation iri kuva. Abataka muri gukorana gute abakinnyi hagati mu kibuga ese imbaraga ya sport gushyiramo nicyo wakusabira n'ubuyobozi n'abatoza bawe muri rusange? Njyewe ntacyo numva nasaba abatoza kuko ibyo batugomba bari kubiduha neza nk'uko bisanzwe n'abakinnyi tumeze neza. Umwanya se wo gukina muri rusange? Umwanya uzagenda uzi uko nzaza ngenda nkora gake gake imikino irari iracyari myinshi umwanya uzagenda. Imyaka 17 ntabwo biba byoroshye ariko ugomba gukaroma situasiyo ukabyitwaramo neza. Nta gihunga nacyo kuko umutoza yari yabanje kutubwira ntitugire ubwoba dukina uko dusanzwe dukina birasanzwe. Tageti ni ugukina mu mahanga ako aha ni mu rugo yeyo ku mutima kabisa. Abafana turabakunda bagomeze badushyigikire nk'uko hano badushyigikiye bizagenda biza. Murakoze.